Okay, ni Michael Jackson. Aka karembo nkatuye umuntu wese uzi ko yaba akora urugomo. Ya bakise "Beat It", bisobanura ngo gikubite. Abenshi murumva bavuga ngo bire, gusa n'icyongereza cy'abongereza nyine. Ya ndagira ngo utege amagambo ku muntu wese uzi ko akora urugomo, iyi ndirimbo ndayimutuye imugereho, kuko urugomo sinarwiza. Reka dutangire tunakomeza. Umuririmbyi ni Michael Jackson, umusobanuzi ni King Maris. Tega amatwi wiyumvire tunakomeza. Baramubwiye ngo ntiwibeshye ngo uze hano, ntabwo dushaka kubona urusura rwawe, byaba byiza ubuso abona umuriro mu maso yabo kandi amagambo yabo ari sérieux. Rero baraza kugukubita, baragukubita nubegera. Byaba byiza wirukasa, byaba byiza ukoze icyo ushoboye. Ntabwo dushaka kumena amaraso, dushaka kuba abantu b'abagabo. Ushaka kuba umuntu ukomeye, byaba byiza ukoze icyo ushoboye hakiri kare. Baraza kugukubita, ushaka kuba mubi, ati baragukubita, ati gikubite. Nta n'umwe ushaka gutsindwa. Ati bereke ko ukomeye, ati kuba uri umunyembaraga bigaragazwa ni mu Rwanda. Ibyo si ikibazo kuba hari uwibeshye cyangwa se uri mukuri, wowe ugikubite, uze kugikubita. Ya Michael Jackson ati baragukubita, bari hanze baragira ngo bakubone, byaba byiza ugiye ugishoboye. Ntushaka kuba umuntu w'imbwa, ushaka kuba umuntu w'umugabo, ushaka no kuguma uriho, byaba byiza ukoze uko ushoboye ukagenda gikubite. Baraza kugukubita, ati uragira ngo ubereke ko utabatinye, nyamara uri gukina n'ubuzima bwawe. Ibi si byo, ntubikore. Baraza kugushota imigeri, nyuma bagukubite, bakubwire ko byari bikwiye bagukubite. Ushaka kuba mubi nawe, ati bagukubite, bagukubite, bagukubite. Nta n'umwe ushaka gutsindwa, tibereke uko ukomeye. Imbaraga ni icyo uri buze gukora, ikibazo kuwibeshye cyangwa uri mukuri, ikibazo cyangwa kuwibeshye. Ati gikubite, baragukubita, nta n'umwe ushaka gutsindwa. Tibereke ko ukomeye, imbaraga ni umurwano wawe, si ikibazo kuba wibeshye cyangwa se uri mukuri. Ati mukubite, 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 mukubite. Bire Michael Jackson, sobanuzi ni King Maris. Ya bire gikubite, "Beat It" ni naryo zina ry'akaririmbo. Abenshi mwari kumva bire, ariko ni "Beat It", bire ya bisobanura ngo gikubite, ya cyangwa se mukubite bire. Ya ushaka izi ndirimbo wakora subscribe kuri Kibari Entertainment, ubundi ukajya ubona n'utundi twinshi cyane. Washaka ukandika no muri comment iyo ukeneye, ubundi tukayikugezaho. Umusobanuzi ni King Maris, ya umuririmbyi ni Michael Jackson. Ya akaziki ni akagaruka, naba mbabwira ngo ciao ciao ciao. Ati gikubite, ati nta n'umwe ushaka gutsindwa. Ya bereke ko ukomeye, umurwano n'imbaraga zawe, si ikibazo kubibeshya cyangwa uri mukuru. Ese ninde uri mukuri? Ati mukubite, mukubite. Ati nta n'umwe ushaka gutsindwa. Ati mwereke ko ukomeye, imbaraga ni umurwano wawe uri buze kurwana. Ati nta nubwo ari ikibazo kubibeshya cyangwa uri mukuri. Ati gikubite, gikubite. Muri bo nta n'umwe ushaka gutsindwa. Bereke ko ukomeye, imbaraga ni icyo uri buze gukora. Ibyo ntabwo ari ikibazo kubibeshya cyangwa se uri mukuri. Ati gikubite, gikubite. Nta n'umwe waba ushaka gutsindwa muri bo. Bereke ko ukomeye, imbaraga ni umurwano uri buze kurwana. Ntabwo ari ikibazo kuwibeshya cyangwa uri mukuri.